Uyu ni Vumiriya Chantal umuturage utuye mu murenge wa Kigali mu kagari ka Ruriba mu mudugudu wa Ruhango uvuga ko yatunguwe nuko yabyutse ninjoro agiye kwihagarika yagera hanze agahura n'umucoma baturanye ngakamusagarira akamukubita ndetse akanamukomeretsa ngo bikaba ngombwa ko hamagarwa imbangukira gutabara kugira ngo abe yabasha guhabwa ubuvuzi bwihuse ngarika gatungurwa nuko uyu mucoma yahise acikishwa ndetse n'imbabura yakoreraga akazi ko kotsa akayicikana ngo yasaba raporo mu mudugudu kugira ngo abe yabasha kujya gutanga ikirego ku rwego rw'ubugenzacyaha ribu ngo ubuyobozi bw'umudugudu bukamwima raporo. Twavumira Chantal, ikibazo mfite nahohotewe, nabyutse ngiye kwihagarika musanga abantu bicaye hanze basinze bateranya amagambo bararwana, bamara kurwana njye ndahagarara amagara ruguru yaho we bamaze kumukiza nta kindi yakoze yahise afata igiti njye ahaguruka ari njya kubita nibaza ikintu yampoye kiranyobera mva njye nari nicaye mu masaha hafi ya saa munani bishyira saa cyenda ko nari ngiye kwihagarika niyo ndumva ariyo saa ntabwo narebye ku isaha kuko telefone yari iri mu nzu acomera hano yitwa Nzarubara yankubise igiti kinshi cyane dore na hano nakomeretse ahantu hose n'ibiti n'inkoni yakoresheje nk'uwica inzoka nyuma yo kubita ngiye nikubise hasi mva amaraso menshi bahamagara ambulance irantwara njya kwa muganga mu kujya kwa muganga nibwo mvuyeyo saba ko ndenganurwa njya mu mudugudu bame raporo ikintu kimbabaza ni kimwe n'uko umuntu akomereka hano wasaba n'ubuvugizi ntibabuguhereza ngiye namuhamagaye mare kumuhamagara ambwira ngo ntahari mbo ndamubwira nti mfite ikibazo kandi mfite ikibazo gikomeye ndashaka ko mumpa raporo ko nakomerekewe mu mudugudu wanyu arangije arambwira ngo ntahari nyuma yaho ni mu kanya ngiye ndamwibonera mbona nkubone muhamagaye ntiyabashe kunyitaba yanyihoreye icyo nifuza ni ukurenganurwa mukambariza ubuyobozi bwa hano muri uyu mudugudu impamvu mudatanga raporo. Usibye kuba Vumiriya agaragaza akarengane yahuye nako ndetse n'urugomo ndengakamere ngo rukomeje kubera aha hiswe muri Congo banavuga ko ngo urugomo nk'uru ruterwa n'ikibazo cy'ubwiyongere bw'inzoga z'inkorano zicururizwa muri aka gace icyo basaba ko ibi byakurikiranwa aho banashimangira ko Vumiriya ikubitwa rye byabashenguye umutima ngo kandi akaba ari urugomo yakorewe ubuyobozi burebere. Ubwo rero mucoma yasiriye n'abahungu babiri bamujyana hari inyuma y'inzu babaragondaguranye bakimara kurwana twe twagiye nk'abantu bagiye gukiza tumaje gukiza we mu kumukiza mu kubyuka kwe yabyutse uyu mugore nibwo yarasohotse aje kwihagarika wenda yumvaga n'induru hanze ariko wenda yaje kwihagarika akigera hanze uwe ko tumaje gukiza we yahagurutse agira gute yadukira uyu nguyu amukubita inkoni we yafashe igiti kiri hariya hasi amukubita inkoni amukubita inkoni we wagira ngo ni umuntu wabaye mu Mutara ko arakubita yamukubise n'inkoni yakoresheje yigo yamukubise nkubita inzoka pe by'umwihariko byo twifuza ni uko twagiye ikintu bita justice turashaka justice turashaka ubutabera turashaka kurenganurwa bitewe n'ihohoterwa riba nta kirengera. Umurongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari yashimangiye iby'aya makuru ariko avuga ko Vumiriya abana mutabaye mu masaha y'igicuku akajya kwitabwaho n'abaganga bityo ko ubuyobozi bw'umudugudu bubaye bwaramutereranye ntibumuhe raporo yakwegera ubuyobozi bw'akagari akaba yarenganurwa. Ikibazo cy'urugomo umaze kuba umuco guterwa n'ubwiyongere bw'inzoga zituruje ubuziranenge zicururizwa muri aka gace ntabwo aribwo bwa mbere bigaragajwe mu itangazamakuru bagasaba ko ubuyobozi bwite bwa leta bwakagombye guhagurukira iby'iki kibazo ikindi ngo abacuruza izi nzoga bakaba babikurikiranwaho n'abakora amasaha y'umurengera bakaba bafatirwa ingamba mu rwego rwo gukumira urugomo ndengakamere rukomeje kubera muri aka gace katerwa izina ryo muri Congo. BTN TV mu murenge wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge ndindahiro Valence Papa.
aba baturage mu kagari ka Kamisave mu murenge wa Remera wa karere ka Musanze baravuga ko inzoga yitwa magwingi yadutse muri aka gace ariyo ntandaro y'urugomo n'ubujura kuko ngo hari zimwe mu nsore soreze mara gusindiyo nzoga maze zikishora mu bikorwa by'urugomo birimo ubujura no gutangira abantu bakabakubita bamwe bakabakomeretsa ndetse bakabambura n'ibyabo aba ni bamwe mu bo twaganiriye harimo abambuwe ndetse n'abakubiswa bakanakomeretswa n'izo nsore soreze Ntaduhangayikishwe n'ikibazo cy'abajura n'abanyarugomo bari kugenda muri uyu muhanda bagatangira abantu bashaka kubambura amatelefoni n'amafaranga uyu hageze hano muri uyu muhanda kuva kuri mukinga kugera hariya muri nyakatsi bambura abantu cyane nimugoroba natashe ngera hano imbere mubande guri hano imbere nkora n'umusore ahita ntangira twari abagabo twari babiri n'umuhungu wanjye wa gatatu Eka nkubita inkoni y'umutwe ngaha rwose murabona iki gisebe ubwo nagerageje kuyambaza abaturage barahagera kuva kuri mukinga kugera mu mudugudu wa Rugari ahantu bita muri Gashunga aho hose uyu muhanda rwose ni umutekano ni mukene uterwa n'abantu b'abasoresore z'amabandi zimara kunywa inzoga no kunywa itamatabi bakajya gutangira abantu inzoga banywa hari inzoga z'inkorano bita magwingi ahubwo bagashiramo n'urumugi iyo amaje kubinywa nibwo ubona bagiye gutangira abantu mu muhanda kugira ngo babone amafaranga ejo bazongera kuri gwabanywa kuko benshi nibanakora no kuvuga ngo iyo nzoga bita magwingi ntabwo yengerwa inaha bayikura mu bice bya za Musanze ikibazo kirimo n'urubyiruko ruzinwa rwa mara rugateza ibibazo byo gutangira abantu Yari mu masaha saa kumi n'ebyiri n'igice kunyura muri umuhanda uri wenyine haba harimo abasore bakagutegura umukobwa cyangwa uri umumama ibyo ufite bakabikwaka muri iyi minsi twari turi kugenda turi abakobwa batatu tugeze hano hijyaga kuri iki cyaro cya Nuhinja hano hijya gato twageze hano hijya duhura n'abasore babiri nari mpetse umwana mfite imarete urabona ati muramuza n'ibyo mufite umukobwa baramufata bamwegeka mu mukingo umwaka bari kumwaka telefone umukobwa barusha umwe yamurije imbaraga nanjye ndari kumfata nkenkuramo ibyaha asanga n'ibyaha impite baragenda uwo mukobwa wamwaka telefone turakomeza tubigenda baba banywa inzoga zitwa magwingi bamara gusinda rero bakaza guhera mu manda guhera saa kumi n'ebyiri Umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Remera Barihuta Asier yavuze ko iki kibazo cy'urugomo n'ubujura biterwa n'insoresore ziba zasinze zigatangira abaturage zikabakubita abandi zikabambura bagiye kugihagurukira ndetse n'iyo nzoga yitwa magwingi itera ubusinzi bukuru uru rugomo nayo ibe yacibwa inzoga rero inzoga zitwa magwingi ubundi akenshi tuzita inzoga z'inkorano zitemewe cyangwa zitujuje ubuziranenge rero aho zigaragaye ubundi dukora nk'inzego zibishinzwe umurenge wa Remera dufite RIB station tukagira police station aho byagaragaye dukorana n'inzego zibishinzwe abo bantu bagafatwa bagakurikiranwa ntabwo twakwemera ko umuturage akubitwa cyangwa ngo ahohoterwe kuba muri aka gace nta marondo agikorwa uko bikwiye ngo ni kimwe mu bitiza umurindi ibikorwa by'urugomo n'ubujura aba baturage bagasaba ko inzego z'ubuyobozi zihagurukira iki kibazo ko turasaba ubufasha nk'abayobozi cyane ba midugudu gupanga amarondo muri uyu muhanda uyu muhanda nta marondo gugira umurondo ubu kugeza umuntu w'umudugudu wa Rugari nta marondo gugikora Gaston Nirembere BTN TV ikigaragara cyo umuntu ukora ibintu nk'ibi abagambiye no gukuraho ubuzima bw'abantu kuko wenda nge navuga ngo Imana yabakijije yo baza gukanguka bakumva umuntu uko biri kose abayashize yisha umuntu iyi nzu yarayitobowe n'abajura bakayibamo ibifite agaciro byasaga miliyoni eshatu y'amafaranga y'u Rwanda niyo umuturage wari usanzwe ukorera ubucuruzi mu murenge wa Kabarore mu mudugudu wa Bihinga ariko utigeze yifuza ko imyirondoro ye yatangazwa nabimenye nka saa kumi n'ebyiri n'igice mbibwiwe n'abaturage nibo bankanguye ntabwo ari njye nabankanguye baravuga bati ko tubona bakwibye sohotse nsanga abantu hanze nsanga batwibye go igeranyije agaciro k'ibintu batwaye ni nka miliyoni wenda eshatu n'igice bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakomeje batangaza ko iyi nzu itobowe n'abajura iba iya gatatu mu gihe kitarenze ibyumweru bibiri akaba ariyo mpamvu bakomeje kuvuga ko ubujura bukomeje kubugariza nkubwiye ko bibaye inshuro ebyiri mu gihe kitarengeje ibyumweru bibiri aho baherutse gutobora twakoze iperereza ribaho
tubura ni numwe none se watobora inzu nkiye ugatwaramo miliyoni ziri hejuru ya eshatu yagusanga makakureka ubwo rero hirya hari ya munsi yo kubashinwa naho nakodesheje inzu masigama ibikoresho matora n'utundi tuntu n'imyenda niba baraketse yuko imashini nakoreshaga mu kazi nazisizemo baraza bicurugi barabitwara amahirwe nuko iyo mashini nayo narayigendanye Bimwe mu by'abaturage bakeka ko ngo bishobora kuba biba imbarutso yo gutuma ubu bujura bucicyuho bukomeza kwiyongera muri aka gace batuyemo ngo ni bamwe mu baturage usanga bagaragara muri iyi karitsiye ariko nanone ugasanga abaturage bagenzi babo batazi imyirondoro yabo ahanini njyewe icyo ndimo kubona kirimo gutera ubujura bukabije bucicyuho usanga rimwe na rimwe umuntu adashobora guturuka kurengwa turuka ikayonza azamenye urugo aribwibemo byanga bikunda abafite umuntu wikiso ashura kuza kugenderaho yarangiza akaza kumurangira wenda hari imari akonde kuko aho ubu tuvugana mukecuru wanje nawe mwijuru rikesha ubundi babashije kumutera bapfumura inzu yabagamo amatungo mutware heneshatu indi basiga bayishe barayitwara twabimenye mu rukerera mu masaha 9 y'ijoro turakurikira turashakisha turaheba ubu rero ingicyo mbona ingamba zikwiye gufatwa cyane cyane hariho abantu baturuka kuri bakaza wajya kureba ukabona nta n'imirimo bafite nibura wenda ntibakorera company runaka ukabona baraho gusa wababaza se kuri nahangu naje gushaka imibereho mu byukuri akenshi nakenshi dukunze gukora inama n'abaturage twabwira rero umuntu nibaje aje gushaka imibereho nibyo koko urwandu rwacu ruragendwa ariko muze mu mwanjuze tumwaka ibyangombwa tumubaze icyemezo cy'imico n'imyifatire yaho yaraturutse twumve neza ko atari umuntu uzanywe n'iyindi migambi uyu muturage wibwese yihutira gutanga ikirego mu nzego z'ubuyobozi zibishinzwe ngarebe ko bamufasha kuba yagaruza bimwe mu byibwe mu gihe ubuyobozi bwa polisi mu ntara y'Iburasirazuba badahwema gutangaza ko bahora bahangana n'abashaka kwijandika mu bikorwa by'ubujura ariko n'ubundi mu bice bitandukanye iki kibazo abaturage bakaba bakomeje kugitaka Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo